Yes, twongeye kubaha ikaze mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko abakunzi ba Showbiz Trends. Uyu munsi twagarutse nk'uko bisanzwe ni kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu guhera ku isaha ya saa tanu. Tuba turi hano tubagezaho amakuru aba agezweho mu myidagaduro nyine nk'uko mubizi nakumva ndi njyenyine. Jacob waramutse ute? Naramutse neza. Meze fresh. Meze neza cyane nawe ndizera. Nanjye meze neza baswarwe ndabona. Mese fresh narive. It's a Monday. Monday. Yes, ari kuwa mbere nyine birumvikana umuntu agomba kubyuka ameze neza cyane. Cyane ko buriya kuwa mbere niho hatanga icyerekezo cy'icyumweru cyose. Cyumweru cyose ukuntu kizagenda. Kuwa mbere hari genje nitwararika. Wa muntu we nkaryama kare ku cyumweru kugira ngo nduhuke. Hanyuma nkabyuka kare. Kujya ubyuka umeze neza kugira ngo ndebe ko iki cyumweru kizaba amahirwe. Iyo wakerewe ku wa mbere cyangwa ukabyuka ufite akajagari ku wa mbere ubwo icyumweru cyose waba hakiri umunsi wo kwa kabiri wo kubikosora, ariko biragoye cyane gutanga icyumweru ibintu bitari byiza. Yes, nk'uko bisanzwe rero duhera kuri Quote of the Day. Reka kapo ahita duha Quote of the Day ubundi tunyarutse. Dufite amakuru menshi kandi meza, ndabizi ko muri buze kuryoherwa, ibintu biri buze kumera neza cyane. Reka tutegera kuri Quote of the Day. Ati be a good person but don't waste time to prove it. Yes, ba umuntu mwiza ariko ntutakaze umwanya urwana no kwerekana nyine kuri umuntu mwiza kugira ngo ubigaragaze. Ugaragaze urabona gukora ikintu cyiza ushake ko abantu bose babimenya ko wakoze ikintu cyiza. Oya, bikore bucece ndabindi wako ubundi witurize. Ubundi ukuntu ngo muri bibiliya handitseho ngo nimba ukuboko kw'ibumoso gutanze uko iburyo ntikumenye ibyo ukamenya icyo ukunda. Rero nimba ukoze neza cyangwa uri umuntu mwiza wirwana no gushaka kwerekana cyangwa kumvikanisha ko uri umuntu mwiza, ko wakoze akantu keza, ko wafashije kurenze. No, wowe just bikore wigendere. Ibindi bavuga ngo n'ubundi ukora neza ineza ikagusanga. N'ubundi ntabwo wahita ubibona ako kanya, ariko ushobora gusanga igihe kimwe uwo wagiriye neza cyangwa se uwo wafashije hari undi ugufashije utari na wewe. Yego, niko biba bimeze. Hanyuma tudatinze reka tuhite dukomeza nyuma yo kumva Quote of the Day. Inkuru tugiye gukomerezaho ni inkuru irababaje ukuntu. Irababaje ukuntu, ati kubera iki biragoye cyane, birababaje kumva muri iki gihe abantu wenda navuga bagakwiye kutubera icyitegererezo cyangwa urugero rwiza aribo bakiri mu bintu byo kwijandika muri aya makosa yo kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Abo ntabandi rero iyo turi kuvuga hano muri Showbiz Trends ni ukuvuga ngo n'ubundi ni ba bantu baba bakiri muri Showbiz. Akenshi iba ujya ubona abahanzi cyangwa se akenshi n'abahanzi usanga bavuga ko inzego za leta zitabafasha mu bikorwa bimwe na bimwe. Ati ntabwo n'ubushize twarabonaga Mani Martin ubwo yatwitingaga avuga ko inzego z'umutekano zakabafashije ubujyanye no gufata amashusho y'indirimbo muri ibihe bya COVID-19. Ariko nanone ugasanga ikibazo kiri hehe, ni uko hari igihe waka umuntu nawe akareba akavuga ese ubundi ndabimuha kandi nawe ibyo namwatse atari kubima. Yes, uvuga ngo iyo utujuje ntabwo dushobora kuba turi kuvugana gutya. Njyewe nzi ko ndi kukwaka ikintu kandi wowe ukabona hari byinshi wansabye cyangwa se hari na bike wansabye, nta na kimwe nigeze nkora. Rero iyo ngomeza nk'unkwaka ikintu ntabwo wabyumva kubera ko ubundi nyine nishashye mbavuga nti nanjye uransaba nanjye naragusabye ukanyima. Rero mu mpera z'iki cyumweru abantu 12 barimo umuhanzi Jay Polly bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus, bari ahantu hamwe bari muri pati. Hanyuma hayongeraho n'ibindi bintu bitandukanye birimo kuba bafatanywe ibiyobyabwenge, kuba bafatanywe impapuro mpimbano zigaragaza ko bipimishije kandi ari impapuro mpimbano, n'umudokteri wazibahaye nawe bari bari kumwe baramufatanye. Reka kapo adufashe twumve iminota nk'ibiri kuri iyi video. Inkuru yitabwa muri yombi rya Jay Polly n'aba bantu bari bari kumwe barenze ku mabwiriza, ubundi turahita tugaruka dukomeza nyuma yo kumva iyi nkuru ya mugenzi wacu Papi.
itangazamakuru polisi ivuga ko yabafatiye mu rugo kwa Tuyishime Joshua uzwi nka Jay Polly ku izina ry'ubuhanzi mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Umuvugizi wa polisi avuga ko hanafatiwe itabi ry'urumogi ndetse n'inyandiko mpimbano. Buriya ushobora kurenga ku mabwiriza yo kwirinda kintu cyose cyo ni kimwe, ariko twagiye tuvuga kenshi ko hari ubwo bigaragara ko hari n'ibindi byaha ushobora kwisangamo abira bisubizo mpimbano. Byumvikane rero yuko aba bantu uretse kurenga ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, urumva hari n'ibindi byaha bashobora kuba bari gukurikiranwa. Hari biriya bisubizo mpimbano bitemewe kandi uvuga ko umuntu ashobora kuba anabicuruza, ibyo birakurikirana n'inzego zibishinzwe zikora iperereza ryimbitse, ariko nawe arabyemerera ariko nyine hari ibisubizo mpimbano. Icya kabiri, ibiyobyabwenge byasanzwe hari aho bari bari, ibyo nabyo bigira uburyo bikurikirana. Abantu rero rwose bareke kwikururira ibibazo. Muri abantu harimo umuntu waturutse Huye, umurenge wa Mbazi. Murabizi ko umurenge wa Mbazi ngira ngo ufite uri mu kato, ngira ngo uko mbyibuka nicyo kikwerekera nyine ikibazo kiba gihari. Hari umuntu uturutse mu majyepfo Huye, mu murenge wa Mbazi, hari igisubizo mpimbano, hari ibiyobyabwenge. Urumva ko ni uruhurirane, kurenga kuri ayo mabwiriza icyo dusaba Abanyarwanda rero ni ibintu babicikaho rwose. Buri gihe ejo bundi twaberekaga abantu bari muri mu ntuza gukora ibirori bitemewe mu ngo bizihiza amasabukuru, ubushize twaberetse abandi, uyu munsi tuberetse aho ngaho bari bahuye baturutse hirya no hino. Ariko none urumva n'ibindi byaha biba bishobora kuba bishamikiyeho basanga. Urumva rero mu by'ukuri Abanyarwanda bakwiye kubyumva bakabyirinda bakabyamagana, ariko noneho turasaba buri muntu wese ahabona bino bintu bitemewe kuduha amakuru. Ibi bivugwa Tuyishime Joshua uzwi nka Jay Polly arabihakana, agashimangira ko yari yatumiye umwe mu Banyamerika bari bafitanye gahunda y'akazi ngo abandi bakaza bahamagarana, ngo kubera yuko we yashidutse bamubyutsa yari aryamye, dore ko yari avuye mu kazi ko kurikodinga indirimbo muri studio ananiwe. Twari mu rugo rwanjye kwa gatanu, uwo bita Dr. Patrick niwe wampamagaye ambwira ko hari abatipe bavuye muri Amerika bafite deal, bafite bamwe n'abamwe n'uwo muri Tanzania afite imirima minini bahinga imiceri bashaka kwexpandinga yawe ukagera no mu Rwanda. Bwari mu rwego rwo kuduhuza kugira ngo tubiganireho dukore contract hanyuma tutangire gukorana mu buryo bwabonetse. Nuko rero aho ngabo Abanyamerika babiri n'Umutanzania umwe twaje kumuhagara turahura baza mu rugo, ubwo nari ndi kumwe n'abantu babiri umwe mwana wanjye ndetse n'undi muntu umwe, araza turavugana nk'iminota 40 ndasimbuka njya kuri studio gatoya ndabwira ndagaruka, ariko niba mufite kugenda amasaha arimo arakura kuri studio ndagaruka ndahabasanga nsanga barimo baranywa ariko bagiye gutaha njye mpita njya kuryama ngo nari naniwe. Mu kubyuka rero nsanga polisi iri hano, hari n'abantu benshi ntazi ko bahageze ari ndyama, ndabyuka batuzana aha ngaha kuko twari benshi bumva ko mu by'ukuri ntabwo ngira ngo abantu babyiboneye cyangwa se babyumvise. Hari hagiye gukurikiraho interview y'umudogiteri ngo wabahaye ibipapuro mpimbano bigaragaza ko badafite covid ko bipimishije ko ari ibipapuro mpimbano, none ukibaza umuntu w'umudogiteri nawe utinyuka agakora ibintu nka biriya mu bihe nk'ibi ngibi, noneho chose grave kwipimisha bivuze iki? Kwipimisha ushobora kuba wipimishije uyu munsi wavayo ukarwara, ntabwo ari urukingo, kandi ni urukingo na rwo tubwirwa ko rutarizerwa ku buryo wapfa kugenda uko wiboneye cyangwa se wapfa kurenga ku ngamba izo arizo zose, ngo ni uko wafashe inkingo ebyiri uko ari ebyiri zose. Birababaje ngo umudogiteri wanabahaye biriya bipapuro ni we wakiriye umurwayi wa mbere wa covid wagaragaye mu Rwanda. Urumva rero ukibaza umuntu nk'uwo nguwo kujya gutinyuka agatanga impapuro
mimbano iyi covid ituma bamwe bisamba hanyuma muraza kutwandikira ubutumwa bugufi abantu bari guhamagara mbibutsa ko bitari bukunde ushobora gutwereza ubutumwa bugufi kuri iyo nimero iri kuri Airways iherwa na 03 cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp ubundi yes reka dukomereze kuri iyi nkuru nimwe mu nkuru nanone nayo iyi weekend ariko iyi weekend ntabwo byari byoroshye ku byamamare ninde nitabuga muri yombi ku munsi w'ejo ku cyumweru nibwo hamenyekanye inkuru yuko umuhanzi Davis D na Kevin Kade batawe muri yombi muri incredible yes bakurikiranyweho gusambanya umwana uri munsi y'imyaka y'ubukure ufite imyaka 17 akaba hari icyaha cyo gusambanya ndetse no gufatanya cyaha n'undi mu photographe witwa Thierry kikaba ari icyaha bakurikiranyweho dutegereje umwanzuro ngo tumenye ko niba ibyo bakurikiranyweho ari ibyo bibavugwaho ariko hari n'igihe bishobora kuba atari byo niyo mpamvu nyine bavuga ngo bakurikiranyweho baracyakurikiranyweho ntabwo icyaha kirabahama ni ukuvuga ngo uyu mukobwa w'imyaka 17 bivugwa ko amakuru abivuga nuko yaba yararyamanye n'aba batipu kari babiri hakiyongeraho n'undi muhungu umwe w'umufotografa witwa Thierry we uwo Thierry we ni nawe bamusanganye basanze baryamanye babasaba bafashe mu ijoro ibaza ari mu ijoro mu masaha ya saa yine z'ijoro basanga aryamanye n'uwo Thierry ariko ngo mbere y'uko agera ku uwo Thierry w'umufotografe yari yabanje kubonana na Kevin Kade mbere yabwo ari kumwe na Kevin Kade ni nabwo yahise abonana na Davis D ni ibintu ni case igikurikiranwa baracyabazwa gusa ubu bacumbikiwe kuri station ya RIB hariya I Nyamirambo mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane koko nimba abasore bajyanwa mu butabera cyangwa se amakuru avuga ko bacumbikiwe ni ukuvuga ngo iyi nkuru ni ibivugwa n'ubundi tukiri kuvugwa turi kuvuga sorry ibyo abantu batandukanye bavuga hari uruhande ariko RIB yatangaje ko yataye muri yombi aba bagabo ikurikiranwa bakurikiranwaho ibyo byaha n'ubundi uko ari bibiri gusambanya ndetse no gufatanya cyaha ariko hari n'ibindi bivugwa hari ibivugwa ko ugasanga umuntu urabona ngo afite imyaka 17 se ngo afite igikuriro ngo iyo umurebye ngo ntabwo wabimukekera ngo afite nka 25 ibyo ntabwo bikora ku itegeko apfa kuba atujuje imyaka y'ubukure kandi imyaka y'ubukure ni ingahe 18 kuzamura niba ntayo afite rero gusa ikibabaje ngewe icyo nakwita nk'inkuru turi kuvuga ahangaha ibyo ngibyo abantu benshi barabyumvise ariko dushobora kuba kibabaje nuko njyewe ndi no gusenga n'imana ngo ntibibe wenda ibibe bikekwaho bitarabaye cyane ko ntari mpari nuko bashobora gukatirwa igihano cy'imyaka hagati ya 2025 kuko icyaha kibahamye bashobora gukatirwa hagati y'imyaka 20 na 25 urumva ko ni ibintu biba bikomeye cyane ibintu bitoroshye umuziki twaba duhombye zimwe mu mpano twari dufite rwose zatangaga icyizere ko muzika iri kugenda neza gusa hari n'abandi bantu bahitaje kuvuga ati se buriya Davis D si kwa kwitwikira ubushize twabonye indirimbo yiwe bo bari mu maboko ya polisi hanyuma bafashwe ibizami babijyanye muri ya laboratoire ikora ibijyanye no kugaragaza ibimenyetso mpamo
yego niho bajyanye ibimenyetso hanyuma bakaba bategereje ikizavamo n'uburyo aba bahungu bazagenda babazwa bisobanura hanyuma tukazareba nimba dosiye bizashyikirizwa ubushinjacyaha cyangwa se hari ukundi bizagenda bagasanga ari abere bakaba banarekurwa gusa ibyo twizera kuko byaba bibabaje cyane bitewe na byabibabaje cyane no buriya Davis diwe bamufata bajya kubafata Davis diwe yari ari mu kiganiro kuri Instagram hari ibiganiro umugenzi wacu Alice D asigaye akora muri Amerika rero yari yatumiye Davis D niwe bari bari kumwe hanyuma Davis D nyine birangira bamutwaye bambwiye tihagarika ibiganiro ibyo urimo kuko ngo ribu aba abakozi ba ribu bageze iwe mu rugo umutipe w'umukozi ubana na Davis arahubwiye atari mu kiganiro baricara barategereza babona iminota 30 irashize bamubwira ngo hagarika ntiyabyemera bahita bahamagara polisi na cyane ko abakozi ba ribu benshi ntabwo baba bambaye isanzwe bahamagara polisi kugira ngo izabe ariyo ibafasha kumuta muri yombi polisi ihitiza mubwira ati rero twe ntabwo turi butegereze iminota yose ihangano uhagarika icyo kiganiro uceho tugende abantu rero bari bakurikiye kuri Instagram ntabwo bamenye ibyo ari byo ariko ikiganiro yahise agenda kitarangiye abantu baramubuze kumbi atawe muri yombi nta makuru abantu bari bafite so igihari ni uko twabasengera tugasaba Imana ko byaba bitaru byabagirwa bere kuko hanyuma biramutse ari n'ukuri byaba ari gisebo ku bahanzi nyarwanda cyangwa se byaba ari gisebo ku mazina nkanga agikeneye izindi mbaraga zo kugira ngo azamuke bakaba bafashe ku ngufu uwo mwana uvuga ngo hari abantu bakuru nkabyumvikana kuko umwana we niyo yakwizanira ubundi tegeko irushanga amabuye kuremesha ari kuvuga ngo niyo yaba ari we wateza akagusanga iwawe niyo yaba hari kuvuga ngo uravuga ngo yigize ngo ibi n'ibiki n'ibiki kuba ari umwana itegeko ntabwo rivuga ngo niyo waguhamagaye ngo niyo wakwibwiriye ngo ntabwumvikane ku mwana ni ukuvuga ngo byakabaye byiza biramutse ari byo biraba amahire biraba amahirwe kandi ukomeze ntabwo nshaka kuvuga byinshi turetse niyo vanguye n'abahanzi na abasore ubona bakiri mu myaka yo kubyiruka bagifite ejo hazaza bafite byinshi bateganya usore urumva rero kujya gukatirwa imyaka ingana gutyo byabibaje ariko nanone ku rundi ruhande bibe isomo please nimba dukurikiye uri umusore nimba uri umustari nimba uri umuki umuntu wese ukubwiye ko agukunda cyangwa gusekera ntabwo wihita wihutira kumva ko icyambere ari ukumujyana mu buriri abanyarwanda kazi ni don't touch kabisa so rero bibabere isomo rwose nawe nimba udukurikiye ubizi neza ko hari umwana muri kuvugana muri iyi minsi ushaka gusekera uguhamagara ibiki ibintu nk'ibyo please was making sure ikigero cye kingana gutse imyaka ye ingana gutse kugira ngo wenda ibyo bindi bizajye kuba ariko uzi gufungwa uzira kuba wafashe umwana munsi komereze dore ko n'iminota irimo kugenda ikibazo reka twikomereze mbere yuko tujya mu makuru yo hanze no gutangira kunyuza amasomo ubutumwa Aline Sano tumaze iminsi tubibabwira ko yaserukiye u Rwanda mu ishamwa rya The Voice Africa yes ku wa gatandatu nibwo bahatanye muri demi finale kuko bahatanaga bari basigaye ari 12 gusa nibo bari bageze kuri finale kuri demi finale rero Aline Sano niwe wari uhagarariye u Rwanda yagiye hariya arahatana ariko ku bw'amahirwe make ntibyakunda aza gusezererwa ubu icyiciro cya demi finale ntiyakirenze hanyuma iyi nkuru ngewe nkiyumva byarambabaje ariko bintera ikintu cyo kwigaya nk'umunyarwanda uvuga ngo performance zari zabaye perfect yari yaperforminze neza yari ihagarariye u Rwanda neza ariko ikibazo cyaje kugaragara muri votes ariko kwa gutora Ivan ukuntu byaje kuba habayeho bwa mbere gutora hashize nk'iminota 30 barahinduye wabonaga ukuntu ba-updating abantu umutore gutya na gutya ariko wa muco wacu nyine wo kumva ko hari ibintu biri aho ngaho mese numva navuga ko uribuka amavubi ajya gukina muri Cameroon twese
intero yari isumbe twumva ko bahagarariye Rwanda niyo yaba kina muri equipe ubusanzwe muri club udafana ariko ukavuga ngo yagiye nkivubi cyangwa se yagiye nka equipe y'amavubi ahagarariye igihugu uvuga ngo nanje numvisemo nyine nkibyumva ko yavuye muri Rwanda why not tutati twafashe Aline Sano nk'umuntu ufashe ibendera ry'igihugu ngo tumutore pepepepepe ariko reka nkubwire ku rundi ruhande Jacobi nabonye n'abantu batandukanye barimo umuyoboke Alex bari kunenga abantu bavuga bati nta kintu mwakoze kugira ngo mushyigikire Aline Sano yes nibyo wenda ku ruhande rumwe imbaraga zacu zo gutora zabaye nkeye ariko none ku rundi ruhande yabo rwa Aline Sano wenda n'abantu bamufasha mu bijyanama ntabwo bigeze batumenyesha ntabwo bigeze badukangurira buriya baramenyesheje no reka nkubwire Jacobi sinzi aho ushaka Jacobi reka nkubwire Aline Sano akigenda ndi mu bantu bavuze iyo nkuru hano sibyo narabikurikiranaga byose updates zose zishoboka narazikurikiranaga n'uburyo ari gukora rehearsals n'ababyinnyi be narabibonaga kuri Instagram ariko ku munsi wo kuwa gatandatu irushanwa ryagombaga kuba masaha y'ijoro ahagana ku masaha ya saa yine z'amanywa nibwo njye nabonye uburyo bashobora kumutora sibyo kuwa gatandatu n'umuntu wese washeyarinze aka video ka Aline Sano ari gusaba abantu ko bamutora bagasheyarinze kuwa gatandatu kuko nibwo kabonetse aho rero ntekereza ko nubwo wenda tutagize wenda tutabonye ubwo bushobozi cyangwa tutagize kuraje mu gutora ku rundi ruhande rumwe na kampeni ye ntabwo yakozwe icyo navuga kuri kampeni ya Aline Sano birashoboka ko sinzi ukuntu bwavugaga gusa ko cyari igihe gitoya cyo cy'imyiteguro niko navuga ariko nawe kubera ko n'ubundi asanzwe azi ntekereza ko yafashe nka cya kintu si ibisanzwe no niho nahise mvuga ngo dushobora gutora umuntu niba azi buriya reka nkubwire Jacobi icyumweru cyose twamaze tuvuga inkuru ya Aline Sano iyaba uko twayivugaga twarahitaga twongeraho ngo kumutora ni gutya na gutya wasanga byari bitarajya hari umusaruro byari gutanga wasanga bari batarabitanga aha mu gihe rero bari batarabitangaza bakaza kubitangaza bigiye kugera buri amasaha make ndumva hanini utablaminga abanyarwanda ngo ntabwo bamutse ntabwo nablaminze abanyarwanda cyane gusa numvisemo numvaga nshaka ntagaruka kuba blaminga ahubwo next time tugize ayo mahirwe igihe tubiboneye tubikorere igihe atari kuvuga ngo byabaye umwaka wose ngo niyo ngo bari ku ariko nanone Jacobi ariko niyo kutaba iminota ingahe utekereze ko Aline Sano ari hariya nawe tubikorera wibuke ko iyo minota cyangwa ayo masaha ntabwo biri buhite bisirikira ngo bigere ku bantu bose bahite bamenya ko gutorwa byatangiye ikintu cyatunguye abantu benshi nuko ngo abanyamakuru n'ubundi b'imyidagaduro n'abandi basanzwe bagiye babyamamaza we for Aline Sano nta buryo bwa posting twarabivuze Aline Sano inkuru ze twarazivuze ariko nta buryo bwo gutora uburyo bwo gutora bwaje kumenyekana habura amasaha make yangu irushanwa ribe so rero kuri urwo ruhande numva rwose ntabwo twamubwira gusa ni umuhanga kandi yaduhagarariye neza uko yarashoboye kose ibyo yakoze turabimushimira kuri ibyo kuri uru rwego yagezeho ibyo yasabwaga we yarabikoze ubwo ibindi numva tutajya mu byo kublaminga abantu ngo abashinzwe abahanzi abanyeshuri n'ubundi aba umubare wa population y'ibihugu ntabwo byangana n'ubundi usanga birebe abo bari abakompetita biwe baturuka mu bihugu bifite n'ubundi population nini kandi iyo yagutse no muri ubwo buryo usanga ko bitandukanye avuga nibyo ariko njye mu muziki ibyo bya population y'abaturage ntabwo njye mbikontaho cyane yaririmbye indirimbo y'ikinyarwanda se yaririmbye indirimbo yitwa My Love ya Whitney Houston ikinyarwanda ntabwo ari ukuvuga ngo ni iby'ibigerwanda no kwa kundi wumva ko ari umuntu w'iwanyu icyo ariko ntitukiblaminge umuziki urenze imipaka
Hanyuma uyu munsi gihari niki kuwa gatatu nibwo yabyanze uyu munsi uri kuwa mbere yahise amukorera konte kuri Instagram uyu munsi yahise amukorera konte kuri Instagram iyo konte ye ubu ngubu imaze kurenza abantu ibihumbi bitatu wabonye bitatu magana ne mirongo ine na batatu niko byari byifashe amasaha y'igitondo ubu ngubu ushobora kujyaho ugasanga bageze no mu bihumbi bine noneho iki ngiki bivuze iki ni bwa buryo ibi bitandukanye n'ibyo twe tubona inaha twe tumenyereye ko umustari abyara ibintu bye bikabibanga tunabimenye kandi ibi ngibi bifasha no mu buryo bwa marketing bwo kumenyekanisha umuhanzi bwo ni ibintu byinshi kubura umuhanzi uri public figure kandi aba bose no kuvuga ngo Skylanta nawe ni umuririmbyi n'umugore we nawe Kansime ni umukomediye rwose ariko ni na artist asigaye aririmba kuvuga ngo ikindi cyamama rero cyabavutse ariko kigomba kugendera ku ruhande rwiwe ariko mbava n'ahandi wacu ahita akubwira ati no umwana wanjye ntabwo na ari private ukuntu niba ikintu cyako ariko niba wazanga se ubona ibintu ukora umwana we wakwifuza ko azabikora Ni imodoka yari itwaye umurambo we muri kubibona ku mafoto ko ni imodoka idasanzwe mu by'ukuri Jacobi ni imodoka idasanzwe iri hejuru ku buryo munsi yashobora gucamo nka twagikumi tugacamo twiruka abantu bari kuri moto inyuma ukuntu bangana uwo ni umugore we n'umwana bari baherutse kubyara nawe umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu nibwo yabyaye uwo mwana ubundi bivuga ko yitabye Imana afite abana cumi na batandatu ngo yasize abana cumi na batanu hanyuma muri kubibona ko kumusezeraho byari ibintu bikomeye byitabiriwe n'abahanzi batandukanye barimo Kanye West barimo Nas barimo Swizz Beatz n'abandi bagiye batandukanye muri kubibona kuri Bike Race Center hari huzuye abantu benshi bari baje gusezera kuri uyu muraperi wagiye akora amateka iyi modoka yari itwaye umurambo we ni kimwe mu bintu byatangaje abantu benshi kandi ko kukabona ko ni ibintu bidasanzwe abona abo mu muryango we barangajwe imbere n'umugore we n'abandi bagiye batandukanye nabo bari bahabaye barimo kumusezeraho ubwo reka twizere ko Nyagasani yamutuje aheza akomeze aruhukire mu mahoro ibihangano bye tuzakomeza kubyumva ko umuhanzi arapfa ariko ibihangano bye ntibipfa Jacobi bisa amaso mu butumwa amaso mu butumwa bihuta ati yebabawe abahanzi b'iminsi ko ari danje ni muho gikondo ntabwo juje izina ati waramutse ntabwo ari Blaise Niva Jacobin umukobwa w'imyaka cumi n'irindwi yaryamana n'abasore batatu ku munsi umwe ese njyewe sinabyemera gusa ukuri kuzajya ahagaragara ese kuki ubundi bavuga bakoze icyaha ntiberekane uwakorewe icyaha ni uko ari munsi y'imyaka n'ubundi bagomba kumusigasira hanyuma ntabwo bavuze ko yaryamanye n'abo basore ni ukuvuga ngo hari ibyaha bibiri hari ugufatanya n'ubwo by'amapasi mwihaye ati muraho ni Clarisse Kimisagara ni ukuri mufashe kurenganura Jay Polly kabisa ndumva arengana
Kukibanza hehe kugiso ubwo butumwa busome neza buri amahoro badukurikiye abarimo abantu benshi batandukanye atese kukibafata barubanda rugufi gusa ngo barenze kumabwiriza hano ku gisozi kukibanza harakabari kafande kandi ukomeye kwa papa teta pe ucuruza buri munsi kandi ku mugaragaro aba hari abantu benshi cyane barenze nabo mu bukwe si Yes, ubwo habaye hari mu badukurikira ubwo ababishinzwe wenda baza kubigenzura kuko ntabwo twe tubizi ntabwo tubabahana ariko buriya babigenzura nabyo bakabitsamo nta muntu uri hejuru y'amategeko nta muntu uri hejuru y'amategeko ati mwaramutse neza mukunzi wanyu amuza niki bahama abahanzi bigize ekoko jambo koresheje ntago nari subiramo ati mwaramutse Ivan Jacobine makuru ya Davis na Kevin ntabona yamenye urajya kuri YouTube kuri YouTube mukanye nidusohoka nitugusezera uhita ujya kuri YouTube urasanga ikiganiro wumve uko bimeze byagendeshye bari abatipe uyati sano n'abamuhagarariye ntabwo bazi urugendo bakoze akamaro rumaze nta umenya byose yagombaga kutwegera ndikapo Ati murabone zana umutoni Hosine muri Gasabo n'ukuri rwose abasore cyangwa abakobwa kunda abana bisubiyeho murakoze ndabakunda cyane ubutumwa rero buba bwinshi bwinshi soma ubwanyu ubundi Ati miriwe neza kuri Bitten TV ni umukunzi wanyu Mana Ishimwe Patrick n'ukuri ni igisebo ku bahanzi nyarwanda kuko nibo bakaduhaye urugero rwo kwirinda COVID-19 ariko nibo bakomeje kutinda bayikerenza biragayitse pe mu ndirimbo hero okay yes wakoze cyane reka dushimire abantu bose twabanyijeho tubwira abantu gukomeza kuba intangarugero mu kwirinda virusi bya COVID-19 ndetse no gukomeza gukurikiza izindi ngamba zose ndetse n'amabwiriza yanda atari COVID yego amategeko ya leta asanzwe tukayubahiriza so mwakoze cyane rero mwese twabanye muri show busy trend uyu munsi kadushimire Irene wari kuri technique hanyuma komeze mugire icyumweru cyiza show business trends nakagaruka naho ku munsi w'ejo